Ndagusuje kandi ngufire kugira ibihe byiza. Nanone bayita Warisizi TV, ngushimira kandi kuba waramaze gukora subscribe, nkaba nkuzanira rero amakuru agezweho ako kanya. Ni amakuru rero akomeje kugenda avugisha benshi, ndetse benshi batangiye kuvuga bati: "Ibi ni ibiki mwokagira Imana mwe?" Ati: "Ubu ngubu isi ntabwo yaba iri kurangira." Hanyuma aba ni abanyeshuri babiri, umwe yajombye undi icyuma bigana kubera kurwanira umusore. Iki kintu abantu bavuze bati: "Se ibi ni ibiki mwokagira Imana mwe?" Abana batangiye kujya bicana bari kurwanira abasore. Ese nicyo kiba cyabajyanye ku ishuri? Abakobwa babiri bigana mu myaka yo hasi ya segonderi, mu wa kabiri no mu wa gatatu, bahuye cyangwa se bashoje imirwano, aho bivugwa ko bapfaga umusore. Aho rero uyu wiga muri junior high school, umukobwa wigaga mu mwaka wa kabiri, yafashe icyuma akijomba mugenzi we wiga mu wa gatatu ku ibere ry'ibumoso, bimuviramo urupfu rukomeye. Benshi rero bakaba bagize ubwoba, ndetse bakomeza kwibaza icyaba cyateye uyu mukobwa gutekereza kujomba uyu mwana wundi biganaga ku ibere rye risanzwe n'ubundi rimeze neza. Iyi mirwano kandi y'aba bombi, nk'uko bivugwa n'abandi banyeshuri, yatewe n'uko bapfaga umusore wabateretaga bombi. Wapfuye rero akaba yahise ajyanwa ku ivuriro ryo hafi y'ikigo, n'aho wakimuteye icyuma Francis we ari mu kasho ya polisi, mu gihe iperereza rigikomejwe, kandi agakurikiranwaho icyaha cyo kwica ndetse no kwangiriza mugenzi we abigambiriye. Ababyeyi rero ndetse n'abarezi barerera muri iki kigo bakomeje kuba bakomeje kwibaza ikintu gikomeye, bati: "Se iyi satani yateye aba banyeshuri ni bwoko ki?" Ariko nanone tugahita tuvuga tuti: "Mwa basore mwe, mukomeze mudufashe." Ibintu byo gutereta abakobwa bikageraho barwana, undi agahita rero akaba yaviramo no gupfa, ni ikintu gikomeye cyane. Basore, nkumi mutendeka, urabona yuko ikintu atari cyiza cyane. Gusa polisi ikomeje gukora iperereza ngo barebe niba hari ikindi cyaba cyishe inyuma y'irwana, ndetse hakaviramo n'urupfu rw'abanyeshuri bombi. Aba bose rero bakaba bamaze kuba, aho umusore ndetse n'umukobwa bateje ikibazo cyo gutuma mugenzi wabo apfa, bakaba bamaze kugezwa kuri sitasiyo ya polisi. Bikaba rero bikomeje kugenda bivugwa cyane n'ibinyamakuru bitandukanye, aho yamujombye icyuma mu ibere, hanyuma mugenzi we ahita yitaba Imana. Ni benshi cyane bagiye bashyiraho comment bavuga bati: "Isi icitse umurizo niba abakobwa bagiye kujya barwanira umuhungu." Abandi bati: "Rero nibakurikiranwe bahanwe, kuko iki kintu ntago ari cyiza habe na gatoya." Ndagushimiye, nkwifurije kugira ibihe byiza, ukomeze ubane natwe kandi ukomeze ugumane natwe. Amakuru yose ashoboka ngira ngo nyabahereze gatanu kuri gatanu.